Nshuti yanjye, ujya wiyumvira insurance, cyangwa se mu Gifaransa ngo ni assurance, mu Kirundi cyangwa mu Kinyarwanda cyangwa mu Kinyamurenge bakavuga ngo ubwishingizi? Ubwishingizi ni ikintu umuntu yishingikirizaho. Imodoka zifite ubwishingizi, assurance. Ukoze impanuka barakwishyura, yes. Umwana w'umuntu rero afite ubwishingizi buhe bwo kubaho? Yesaya yaranditse, arandika mu gice cya 50 ku murongo wa 8, aravuga ngo, reka tuhasome Bibiliya. Yesaya igice cya 50 ku murongo w'8, aravuga ngo: "Unsindishiriza ari hafi, ninde uzamburanya? Duhagarare twembi, umurezi wanje ninde? Nanyegere." Kubera ko Uwiteka ariwe uzagutsindanishiriza, ntawe uzakuburanya ibizaba byose. Ubwo ni ubwishingizi umwana w'umuntu afite, umukristo wese aba afite, ategerezwa kugendana iteka ryose. Muvandimwe, ufite ubwishingizi bw'Imana ihoraho. Wizere iryo zina. Ubwo warimenye, ni agaciro kuri wowe kandi ni umugisha cyane. Ugire umugisha kubw'uno munsi. Murakoze.